Urabona bamwe bahisemo gutaha nk'abatwewe abandi nk'abo bafite amashuri bagatinya bagakomeza gutya bamwe bakomeza ya Kongo abandi bakomeye baje gufata indege bukavu bagenda gutya naho twebwe twahisemo kugaruka tutaguye umuntu azapfe nabi kandi tuzagwa mu gihugu cyacu oya ndi kuvuga ngo aramutse rero n'uramutse ubonye nk'ayo mahirwe yo kumubona business wamubwira yo gukora n'inkiyi nabwo ni ukurwana mwarusize mwarubonye ntabwo ariko rukiri ndaje iterambere imihanda cyane cyane ibintu byitwa amavuriro hafi buri kagari kagiye gafite ivuriro ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Kasuku Media TV uyu ni umuhungu w'abanyarwanda Jesse Kizza mpanga icyo gere mu nkuba umwami w'abagore ahangaha rero ni mu karere ka Gakenke mu murenge wa Janja aho nari mvuye none ahangaha nari mvuye kureba umugabo bita Rwarinda Pierre Celeste akaba akoresha amazina kuri Twitter yitwa Rwarinda P uyu Rwarinda Pierre Celeste akaba ari umwe mu bagabo rero bari batuye hano mu murenge wa Janja muze Rwarinda muze Inari muzi ngo rumuzi mwaturangiye kirekire cyane baje twaturanye isambu yabari garukiye hano ariko kabiye mukye wa nyina wa Rwarinda yari igeze hano no twahanagurubi nanagiye rero kwa Rwarinda mukanya igenda manuka gahariye ubwo ndagenda nsanga nta muntu uriyo ariko barambwira ngo hatuye witwa nyirabahutu dative ni mushiki wa Rwarinda eh ni mushiki we eh barambwira ngo rengo yaragiye mu isoko ntago nabashije kubona avugana nawe ndavuga nti kanzamuka mvugishe muzeke eh we nawe wari ugituye hano nyine icyo gihe kuva cyo gihe cyose nari ntuye hepfo wari utuye hepfo hariye hepfo nko kuri metero 50 ubwo uza kuzamuka hangaha naje nyuma ya jenoside mbese nyuma yo muri nageze muri 2003 hano none ntuye hepfo none se kuva Rwarinda yava mu Rwanda agenda kugeza ubu ngubu ahangaha wende ni ikihe kintu kimaze guhinduka ku buryo aramutse harebye ahita avuga ati harahindutse cyane ntacyo nabimenye kuko yakundaga kwiga mu mahanga ya jenoside yabaye amaze kwiga mu bihugu hari bigeze nko ku icumi bavuga ngo avuye aha nabwo avuye za Canada ari nk'amateka ubwo rero hari ibirwa wabo cyo ndageze yahamenye aramutse akora ibyo nk'ubu ngubu yakumenya ntabwo yanyuwe ko kubera nubwo ari imvi mbese ntiyambonaga akiri no mu ishuri akiga kugeza igihe yazani umugore yarambonaga ni nk'akari kantu nyine yakwibukiraho ka kera ku buryo ashobora guhita avuga uyu ni muze yakwibukira se bukayi ko twageze muri Zaire umukuru w'akadusangayo ahitwa Mugunga none bakadusiga bakajya kurira za Bukavu Rwarinda we nta nubwo namubonye icyo gihe mwihunga yahungiye ko izo za Kigali yabaga i Kigali uyu muhanda ugera hehe uyu muhanda duhagazemo uyu muhanda uvuye hano ukagera ahitwa muri Gicuba Musanze wumva ngo Musanze Janja ariko ukozwe vuba nyine uyu muhanda nyine niho batangiye kuwukora noneho ngo uyu mbese ari nk'abawukoze watuzana muhanga unyuze vunga ugafata gatonde ugakomeza ukagera ahitwa Ibuhuga kuri kaburimbo mu Kivuruga ubwo ugahuza na Musanze uvuye muri Gakenke ugakomeza ukagera muri Burera unyuze ahitwa Kamubuga ukagenda rugenda bahari ukagera Kirambo ugafata Butaro ku rusumo rwa Kabona ubu kuva hano hano kuri uno muhanda kugera hariya kwa Rwarinda harimo metero zingahe mwe nimuhabonye njyewe navuga ko harimo nka metero nka 15 kuva hano kugera hariya hepfo azarenga zarenga 18 yenda hari umuntu agereranyije gutya iyi nzu se yo ni iyi yari y'abaporoso bari urusengero noneho ubu muhanda wararugonze barabishyuye umuhanda muturutsemo nibo bari gukora nyine iriya za Kivuruga none ndagira ngo wenda nkubwira akantu gatoya kuri Rwarinda ni mushuti wanjye njyewe niyo mpamvu naje inaha mushuti wanjye turavugana cyane ku mbuga nkoranyambaga sinzi wenda nimba wowe uzizi noneho Rwarinda ariko bakaba agira akantu ko kuvuga ngo u Rwanda nta terambere cyane cyane mu karere ka Gakenke mu murenge wa Janja avuga ko ngo hadindiye ariko njyewe mu kuhaza nza kubona mbona arimo aragenda hakorwa umuhanda ndavuga nti se ibi bintu uyu mugabo avuga ku mbuga nkoranyambaga ni ibiki noneho
urikumva niyo mpamvu rero nsevuga ati kanze none nsure ni wawo mu rugo mpamenye mpamwereke wenda ntagahibuka niyo mpamvu wenda ashobora kuba avuga gutyo ndavuga nti ntago nagenda ntashuje umusaza nawe wenda ngagira ubutumwa mugenera kubyo wenda bavuga kugira ngo abashe ko wenda yamenya mu karere kiwabo ndetse no mu murenge wabo kugeze wabo mu rugo abantu bize nkamwe bafite inyungu zabo bwite ntago bafite inyungu z'abaturage no umuntu urumva nkuwo rwarinda Sida ba tajiri na harimu mashuri mu mahanga hirya no hino kugera niba yigere mu gihugu gikize kimeze neza hari n'abagenda nkumva kuri radio bagira ngo bagurubwe ni igihugu yaraguze nkubwe ni igihugu akajya mu gihugu gikize ubwo sino yakonje kwatekereza gute eh niyo mpamvu rero burayiri ngo nawe haharabika kuko urumva se buri yagaruka ukubibone yagaruka mena kandi abantu bakomeye na kera kose nibo bakunda kugira za politiki icyo twitaga politiki nose nk'ubu ngubu wenda aramutse avuze ati none ndagarutse ashaka gukora nka business runaka nga mu karere ka Gakenye mu murenge wa Janja ni nk'ibihe bintu wamubwira ati ibingibi uramutse ubikoze wabona mu mafaranga nk'abere nabo wababonerahe oya aramutsaje cyetse nk'umuntu uri yigisha inama y'abaturage bose umuntu agatera urutoki none se aramutsaje nk'anyira mubonane oya ndi kuvuga ngo aramutse rero n'uramutse ubonye nka amahirwe yo kumubona business wamubwira yo gukora ni nk'iyi ntabwo ni ukurwana mwarusize mwarubonye ntabwo ari ko rukiri ndaje iterambere imihanda cyane cyane ibintu byitwa amavuriro hafi buri murenge buri kagari kagiye gafite ivuriro kandi twavaga ino tukajya kwivuza abantu bitwa irwaza no kurishira dukoze nk'amasaha mugenda n'amaguru kandi n'amaguru none uri kugenda isaha ukagera ku ivuriro wagenda iminota 30 ukagera ku ishuri amashuri yegereye abana amavuriro yegereye abaturage imihanda urabona ni mama ari gukora imihanda umuntu azajya mu Ruhengeri yaje i Muhanga nitagisara aragarutse cyane rwose yakoze twagiraga tugenza iminsi ibiri kugera igitaramo uwo witwa Marasinga yageze mu ntuza ahitwa Mugunga ntibamara n'ukwezi byari bikomeye bitangiye gushuha kirirwa igihe bagendi bakajya bavuga ati ni akayururi Bukavu ni akayururi Bukavu bagenda gutyo kuko twe twari hafi ya Goma ahitwa Mugunga niho narindi abo rero ntabwo bahamaze ukwezi bakomeye byari bishushe mbese bashaka kugira ngo baducyure uretse se iyi guverinoma iyi leta niyo yaducyuye bamwe bahisemo gutaha nk'abatwewe abandi nk'abo bafite amashuri bagatinya bagakomeza gutya bamwe bakomeza iya Kongo abandi bakomeye baje gufata indege i Bukavu bagenda gutya naho twe rero twahisemo kugaruka tutaguye umuntu azapfe nabi ko adatinye ndetse uzagwa mu gihugu cyacu uretse se nyirabahutu dative nyine utuye ari hepfo ku rugo nyine iwabo warwarinda ninde wundi nyine utuye inaha nese muramukazi wabo umugabo wabo warwarinda afite umugore witwa Melania nawe yaratuye inaha atuye hariya hepfo aza kwimuka uwo mugabo we yabaye impagoma ntawe nzi yari wa Melania ariko we ari mu Rwanda bavuga umenya ari mu Mutare cyangwa i Kibungo kuko bavuga ko ari no mu Rwanda uwo mugabo ko nta n'amashuri yari afite se we bafite amashuri nibo bagiye bagenda nabo nk'uwo ntabwo bari kumujyana akabazo k'amatsiko nanifitiye wenda nkahita nanakurekura nkigendera nanjye uko urabona burimo uragenda abwira urumva abantu batuye hanze akenshi na kenshi bakunda kubeshya ko ngo impamvu batagaruka mu Rwanda ari ugasebya n'igihugu bakunda kuvuga ko akenshi na kenshi impamvu batagaruka mu Rwanda ari ukubera ko ngo umutekano ari mukeya ubwo wenda ndagira ngo wowe utuye inaha igihe kinini ubashe kuwenda wabagenera ubutumwa abo bantu bose bagenda bavuga ko umutekano ngo mutawufite ushobora gutambuka abantu bakaguhohotera ibintu nk'ibyo ngibyo hari nk'abo nshoboye kugeraho basize iterambere ririho ubu ridahari nk'ubu hari abantu bari mu byiciro uretse nkanjye hari Imana yibagiwe abageze mu myaka 70-80 batigishoboye kwikorera leta ibaha amafaranga yitwa ingoboka n'abandi batishoboye ikabaha amafaranga yitwa ingoboka aho kugira ngo bajye guca inshuro babwire basabirize amafaranga akabafasha ikindi rero navuga nk'ubu hari amavuriro bajya bazana muri buri murenge none ubu bari kuzana n'utundi tuvure twitwa ngo ni poste de sante mu tugari ibyo byose ntabwo byabagaho rero n'imihanda murabona ukuntu bari kuyikora
uragenda imodoka twajaga kuyitega twewe ahitwa mu kivuruga n'ahitwa muri gicuba tugenza amasahane yose none mu minsi mike bimuhanda mu banyuma ari gukora murazajya ashaka kugenda ahantu nko mu Gakenke muri Vunga ufata itegezo ufate moto mu masaha atatu ugarutse mu rugo ariko twe twagendaga amasaha ageze byose kugera no kugaruka amasaha cumi urumva rero ibyo nabibashishikariza ku Rwanda rumeze neza ko hageze iterambere abana b'incuke ziriga bazinye amashuri y'incuke abanyeshuri baragaburirwa ibyo byose ntibyabagaho ibyo nabibashishikariza ku Rwanda rwatembere rumeze neza urakoze cyane hari uriya musore uriya musore ngo ni iki cyarwarinde wowe uriya uriya muhererezi uriya mutoya bahuriye kure ku cya gatandatu ngiro nkibwirije mureka twisabira amafaranga abana iriya nka urabona tugomba gusaba inuza yacyo ukomera cyane umuzaza ndakomeye amakuru yawe amakuru ni meza wiba kwita ndetse reba hano reba hano reba hano dusaba amafaranga nirenganya iriya nka nagura ko tugomba kwishakira inuza buce nyuma ya jenoside akaramuzi barajya mwumva ni ukumwumva ntabwo yabaga ya ni ukumwumva gusa barya ngo bakwita nirenganya amakuru yawe se amakuru ni meza we barya rwanda ngo bapfane iki ariki ubwo bapfane se wa uyu bari bahuriye ku gice kuri cya gatanu hari ubwo ni ukuvuga ngo ni iki nyine mu muryango nyine yamwita ngo iki ubwo yakwita nyine rwari nk'ubwo amubonye yamwita se wabo ariko mu gice kuri cya kanga byandi bantu batondagura nko mu idini bagiye gusezera ndagira ngo wenda mu munota umwe ugire wenda nk'ubutumwa ugenera rwarinda cyangwa se icyifuzo gusa ahari ndamushishikariza ko yataha mu Rwanda kuko mu Rwanda ni amahoro hari n'icyifuzo se wenda ukorera biriya nka nabonye hariya urabona idakeneye indi kugira ngo zibe bigire mujye mubona ifumbire ihagije gusa yazi iyo nka tukayisangira aramutse ahari wa muhungu ntabwo ashaka kuyorora ngo yororoke ashaka ko bazahita bayibaka urashaka ko muzahita muyibaka oya atanga ikindi cyifuzo azabona mukuru umurezi sha ni mushuti wanjye singira ngo azavuge ngo wabaye umurezi nyine urikumva ikindi cyifuzo namwifuriza afite ibiceri byinshi yuko yaza za pizza hirya iriya akora n'imirimo y'amaboko nyine ivunanye ariko amafaranga akaboneka yuko yaza ibyo bicera afite tukabisangira ariko mwana wowe nta mushinga ufite mu mutwe wawe ibyo bicera nyine icyo mwabikoresha ntabwo yaza tugakora tugacuruza mugacuruza iki imbutabuta oya tugapanga nka kenkayori tukajya ducuruza ibikoresho nta kibazo rwose ndagakwa kuba umugenera ubutumwa noneho ugira umusuhuze muri kamera musuhuze dore hariyo rahita kubona musuhuze